agize ikibazo ubuzima bwe bugahagarara. Yego. Natabaza nde? Navuga ko neyenturutseye komera mama. Aho byarangoye. Nuko umuntu wanjye aratashye umugabo ararakara cyane. Uvuga ati si ibintu ndabisobanura ngo iki. Ubwo amerwe ndashima Imana cyokora kuba naratwaye inda nicyo cyatumye ngira umunezero. Arasohoka nyine nabaga mu cyumba cyanjye inda yari yaramvuye nabi naracitse intege ntacyo mbashije. Hari umukecuru twari duturanye wakundaga kuza kundamutsa gusa. Ntabwo nigeze ntobora ngo mubwire ibyo ndi guhura nabyo. Yari yarangerageje mu buryo bwose aha yageze iposha atakisiga ibyo narabyihanganiye. Kandi utwite? Narya ibyo mbonye ariko ngo nubake ariko bikanga. Ikintu cyampagurukije mu rugo amaze kumbwira ayo magambo. Komera. Yabonye ko byose yabingerageje mpa nacecetse namwihoreye. Aciye umunsi umwanya muto amaze kumbwira ayo magambo tambwira ahita azarambwira ati ndagukubita wenda banjyane muri gereza. Komera mama. Ahantu azahansaba imbabazi kuko bikunda kungarukamo kenshi. Nabikurikira akabyumva hano nahagera azansaba imbabazi. Rimwe na rimwe akambwira ati ndamutse mpfuye umugore wa mbere niwe waza kuzungura ibingibi ureba. Izo bariyeri zose zishoboka sinzi abo byanyura. Reka niyo niyo kereka ba mpakato ngo ndwaye sida vuga ati urupfu rwaranyanzi narushatse ndarubura. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho muherereye mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nkuko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo umunsi ku wundi. Uyu munsi rero turi kumwe n'umumama muramubona ni umumama mwiza ariko navuga ngo afite ubuhamya bwinshi ndetse bugiye butandukanye. Navuga ko ubuhamya bwe buraza kwigisha benshi njyewe cyangwa se nawe umukurikiye cyane ko burya njye mbibona muri komenti hari igihe umuntu atanga ubuhamya ugasanga benshi bahuje amateka cyangwa se burabafashije. Agiye gutangira twibwira amazina ye. Mama tubahaye ikaze mutubwira amazina yanyu. Murakoze Uwizera Theonila. Uwizera Theonila. Hanyuma ni muntu ki? Avuka mu muryango w'abana bangahe? Atuye he kuri uyu munsi? Mvuka ndi umwana wa mbere. Uri imfura? Ndi imfura. Nkurikirwa n'abana batanu. Abana batanu ubwo muri make murabona batandatu barindwi. Ni abakobwa batandatu n'umuhungu umwe. Umuhungu umwe ubwo arateta cyane. Njya numva ngo igitsina kimwe mu ba iyo ari igitsina hungu cyangwa se kobwa mu bana benshi ngo arateteshwa cyane nibyo? Oya. Ariko turebye mu buzima busanzwe abahungu bakunda ba nyina n'abakobwa bagakunda basi nimaje kukibona. Ubu nawe ukunda papa cyane cyane umva cyane siko byawe nari byo birashoboka ko byawe nari byo njya mbyumva ngo abakobwa ariko njyewe biratandukanye njyewe nkunda mama wanjye cyane kurenza kuko nakunda umubyeyi w'umugabo ariko buriya biterwa ariko njyewe nkunda papa na mama nuko simba mwanza ariko papa nyine ababyeyi n'ububanze ariko ari ukunda by'akarusho. Wari umeze neza? Umeze neza. Hanyuma uvuka hehe? Vuka mu karere ka Gicumbi. Ka Gicumbi. Hanyuma uri umumama nkuko wabivuze ese ufite abana bangahe? Hari umuntu uyu munsi ugukurikiye kuko ibibazo ese uri umumama ufite abana bangahe? Mfite umwana umwe. Yego. Ariko se ntitubana. Se ni mu bantu. None se uri umumama mwiza
kubera iki papa w'umwana mutabana yambwiye ko atanshaka kuye katagushaka eh ariko hari igihe wenda tujye twumva amakimbirane ibibazo uraza kutubwira mu buhamya burambuye se ni gute ko umutware wawe yakubwiye ati singukeneye nabonye mufite umubebe mwiza cyane nababikubwiye byatewe n'iki kuba umutware yakubwiye ati nge singushaka ndetse akagutana umwana mwiza nkuriye twavanye nyine nabanye nawe nishyingiye urabanza tubwire mbese ise mwahuye gute muza no kugera ku mushinga wo kuba mwabana binyuze mu zihenzira ya twamenyenye nkora akazi nkora akazi muri alimentation yego aho niho twakundaga guhurira kenshi kansanga mu kazi aje ku shopping utuntu nyine muri make ubwo nyine ageze aho haciye igihe ansaba urukundo yego mbitekerezaho sinahise mbyakira ariko igihe cya uko iminsi yagendaga ishira nagiye mwiyumvamo bigera tubiganiraho turabyuzuza duhana n'igihe cyo kubana bicamo ngeze mu rugo niho twatangiye kugirana ibibazo kudahuza wari umaze igihe kingana gute mu rugo amezi atatu tuzi ko indi mukobwa umubwiye kubana ikintu cya mbere ahita atekereza ubukwe nicyo kintu cyatumye wihutira kubabana nawe utabanje kumubwira ute se niyo tutakora ubukwe se nitwanasezerana mu murenge byibuze nanjye nkitwa umugore byemewe n'amategeko kubera iki cyo kintu utagitekerejeho icyo ngicyo ntabwo nagitekereje ariko numvaga byanga byakunda tuzabana tukabigeraho ariko muri ayo mezi atatu nahuyemo n'ibintu byinshi bitandukanye binyereka ko atankeneye ya uraza kutubwira ese muri iyo mezi atatu urugendo rw'urugo mukibana bwa mbere ese mwabanye gute mu cyumweru cya mbere mbese mwari mumeze nk'abageni reka nkoreshe iryo jambo cyane ko buryo ubana n'umuntu mutandukanye igitsina ni umugabo ni umugore nubwo mamubana munze ko n'undi bamubana nk'umugore n'umugabo icyumweru cya mbere ni ikihe kintu gishobora kuba cyarahindutse ndukavuga tuno muntu kubage nawe tuzabana bizagorana umva nabonaga yatangiye kujya antakariza icyizere nkabona ntashaka kunyumva yego akanyuma umwanya icyo kintu nicyo cyatumaga mbona ko tutazakomezanya ariko nkavuga ati byanga byakunda wenda hari defo ambonaho yego ategereza wenda ko hari icyo azabimbwiraho nkamusaba imbabazi mbona ntibikunze tugomeza tubana ndamubwira ati niba hari amakosa umbonaho ageze aho yarayambwiye ayambwiye biba ngombwa ko musaba imbabazi yakubwiye ayahe makosa gushinja turashaka uturamburira ikiganiro tuganire kuko hari umuntu udukurikiye uri kwibaza ati se uno mama ko atari kutubwira neza ubuhamya cya mbere ikintu yabanje kumbwira ko umuryango we ntakeneye kubona adashaka ko nkubona aho hantu nahahuriye n'ihurizo rikomeye kandi nawe nkabona arashaka kumenya iwacu yego bikangonga nkavuga ati si uyu muntu ndamusaba mama we ngo mubone muryango we famiye ngo ari nyibone akanga yego igihe kigeze biranga arabinyereka bishyira no mu bikorwa ngeze aho ndatuza ariko nkajya mporana icyo kintu kuki atanyereka umuryango kuki atanyereka wowe wemubazaga yabikubwiraga iki yaracecekaga akavuga ati ntabyo ashaka ntabikeneye yego ngeze aho ndatuza ndabyakira ubwo nyine mbifata akaraho ariko igihe cyagera nkafata umwanya munini wo kubitekereza nkavuga ati se umuntu umugabo n'umugore iyo babaye ahanini batandukanywa n'urupfu iyo bibaye byiza ese umuryango we aribwo agize ikibazo ubuzima bwe bugahagarara yego natabaza nde navuga ko nteye nturutseye komera mama aho byarangoye ngeze aho ndabyakira nabyo nyine mbyibazaho mama ese bazavuga ko yashatse ubwo udakeneye kubona umuryango we icyo kintu cyarangoye cyane komera mama ariko naratuje nyine ndabyakira bigeze
gihe kiragera ambwira ko atabikeneye kujya mu muryango we. Yego. Igihe kigeze njya gusura mu rugo kwa kundi mukobwa ajyana igiseke iwabo. Jyana na muramukazi wanjye. Ubwo ni mushiki w'uwo mubwa. Ngo ni mwishywa we niko yambwiye. Tugezeyo nkaciye barataha ariko umugabo nyine najyanye igiseke ntabyiyumva muneza kuki amata kuki amata. Nagiye mbona nyine ari ukumpata ariko tutabiganiyeho ngo mbyiyumvemo. Ariko nanjye nari mbikeneye kujya kureba mu rugo. Yego. Ngo babone ko nyine nashatse. Ngezeyo barishima inshuti n'abavandimwe baraza. Noneho tuherekeza abari banzanye nsubira mu rugo. Ngeze mu rugo umutima numvuze uze n'ikintu cyo kudatuza. Mu rugo bahita bambwira ati se ko waje wishimye umeze neza byagenze bite. Ndaceceka numva ibyo ukuntu naje ntibisobanutse. Numva ntangiye kwigunga. Umugabo arambwira ati uzazaca iminsi itatu. Umunsi wa gatatu numva ni kure rwose waretse nkaza ati simbishaka. We yashaka utahe wugume iwanyu. Yego. Noneho arangije ku munsi wa kane akodesha inzu niyo natahiyemo. Yego. Nge tuhageze ari nimbwo arahansanga nahageze. Ahita avuga ngo nagwaye hashimye. Niba wanze kode dusubire mu rugo. Tugeze mu rugo amahoro haciyeho nk'icyumweru. Urugo barambaza ati mumeze mute nawe ati tumeze neza. Nuko haciye undi munsi kuko nari nazanye na murumuna wanjye. Baravuga ati turamukeneye ko aza mu rugo. Yego. Bari bamukeneye. Muganda umubwiye arabyanga. Yanga kubyumva. Nari mubwiye hafi nk'icyumweru cyose. Kuki yangaga ko murumuna wataha? Si umva. Si mbisi. Icyo cyo nanjye ntabwo nagisobanukiwe. Ariko nyuma nibwo namaze kumenya impamvu. Noneho agashaka ko mba muri urwo rugo ncungishwa ijisho na muramukazi wanjye n'umukozi na murumuna wanjye. N'uwo mwana nari imbere mu kasi. Ariko njye namufataga nk'umwana we kuko nari mbizi. Yego. Nuko murumuna wanjye arataha. Atashye umugabo ararakara cyane. Avuga ati si ibintu ndabisobanura ngo iki. Umugabo haciye iminsi yambwira ati uko ujyanye murumuna wawe wamwohereje ngo atahe. Ati nanjye sinkukeneye. Hanyuma hari ikintu benshi bari wite baza kwibaza ati se murumuna wawe ntiyaba yari yaraje umugabo akaba yakwifuza kumugusimbuza yamufata nk'umugore we? Hoya. Ibyo byo ntabwo mbizi. We yashakaga ko abo bantu batatu mbana n'abo bacu ndetse agakumva aribwo yubatse. Mbona nanjye nta bwisanzure naba mfite. Kuko mbere ya hose tukimara kubana avuga ko ari mushiki we yakundaga kungenzura cyane umva cyane ariko ibyo ambonye akabibwira musaza we ntabizi ariko byajyaho nkabimenya. Umugore n'umugabo we bari kumwe hari igihe baganira ukumva gutemo nk'ijambo kandi ukumva iryo jambo ntiwari uhari ariko ugahita uvuga ati n'ubundi ni ingenza zihari zibi ziri kubivuga. Birangora nyine mbona atangira guhinduka atangira kuvuga ati sinkukeneye. Icyo gihe kigeze mbona nyine ko atankinya bishyira no mu bikorwa. Atangira nyine kunyereka umva umuntu ashobora kuguhima bigashoboka akakubwira ko
ntayindi gahunda mugifitanye ubwo nyine haciye iminsi duhita dutandukana ariko dutandukana umwe aba mu cyumba cye gute byageze aho umwe afata icyumba cye n'undi cye byari byagenze bite amakimbirane yarageze ku buryo yambwiraga ko ashaka kuba wenyine kubyakira nyine bikangora rimwe na rimwe hasa nk'aho mwiyenzaho avuga ati reka ngerageze iyo ukunze umuntu hari ibintu ukora bikurimo atari urwango ariko nkabona wapi we nyine yabifataga nk'aho ndi ku nyine yagira nk'ahari ndi kumusuzugura cyangwa ndi kumwirataho cyangwa nka akabona ko mukeneye we atankeneye hanyuma tuzi ko hari igihe tujya twumva ngo nk'abantu bubatse nk'igikorwa cyo mu rugo kibaho kubera ibyishimo ese byibuze bwo mwajyaga mubona n'umwanya wo kwishima nk'ababyeyi nk'umugabo n'umugore oya cyo ntacyo kubw'amerwe ndashima Imana cyokora kuba naratwaye inda nicyo cyatumye ngira umunezero iyo ndeba umwana nibyo byishimo bya mbere ngira ku buzima bwanjye Watwaye inda mumaze nk'igihe kingana gute mubana amezi atatu amezi atatu muri ayo mezi atatu ni ndabwo mwese mutandukana yego inda ya kane nayigiriye ndimo ukwezi kwa kane nakugize ndi mu rugo wahise wongera ubonye umugabo agutaye ese yagutaye ati yarakubwiye ati ndagenda uyu munsi byagenze igihe yaje avuye ku kazi ubwo navaga mu rugo nyine yaraje yarambwira ati uri igiki hano kutari umukozi kutari umushyitsi uri igiki hano arasohoka nyine nabaga mu cyumba cyanjye inda yari yaramvuye nabi naracitse intege ntacyo mbashije birababaje pe ariko komera ihangane komera sibyo ihangane ni agahinda birababaje ariko navuga ngo hari bibaho kugira ngo abantu twige cyangwa se byigishe n'abandi igihe arambwira ko atankeneye nyine hari umukecuru twari duturanye wakundaga kuza kundamutsa gusa ntabwo nigeze ntobora ngo mubwire ibyo ndi guhura nabyo komera ihangane komera kandi ufite umwana mwiza kuba byibuze ubona n'umwana bijye bigutera umunezero wumve ko byibuze ari umugisha wawe si byo yego araza amaze kumbwira ayo magambo ko nta uko nyine ntacyo maze ahubwo ati kari agakecuru nzaga gukubitana nako ndabyihorera yari yarangerageje mu buryo bwose aha yageze iposha atakisiga ibyo narabyihanganiye kandi utwite narya ibyo mbonye ariko ngo nubake ariko bikanga ikintu cyampagurukije mu rugo amaze kumbwira ayo magambo komera yabonye ko byose yabingeragejemo nacecetse namwihoreye aciye umunsi umwanya muto amaze kumbwira ayo magambo tambwira ahita aza arambwira ati ndagukubita wenda banjyane muri gereza komera ma ndatuza mpita numva ubwonko burikaraze numva nsinzi ndavuga ati yageze ambwira ngo dukuremo inda ndabyanga ndavuga ati ubwo yambwiye dukuremo inda inda y'umwana we yari umwana buriya nabonye ahantu azahansaba imbabazi kuko bikunda kungarukamo kenshi
nabikurikira akabyumva hano nahagera azansaba imbabazi komera mama yasi komera mama komera ihangane sibyo ihangane n'agahinda navuga ngo njya nkoresheje ijambo ngo hariho abantu b'inyamaswa pe hari abantu b'inyamaswa sintekereza ko umuntu yagukura mu buzima bw'ubukobwa akagutera inda akajya kugushyira mu miruho cyangwa se mu mihangayiko kuko uyu munsi uri kurira urahangayitse cyose uri guca mu bikomeye byose kubera uwo mugabo waguhemukiye hanyuma kucyifuza ko mukoramo inda kandi ndariye nyine yanyerekaga akanya nze rimwe na rimwe akambwira ati ndamutse mpfuye umugore wa mbere niwe waza kuzungura ibingibi ureba ase nk'iyo mubazaga icyatumye byibuze yifuza ko mubana we yagusubizaga iki kuko ndumva kujyana mu rugo atari ibyishimo yagushakagaho niba hari inshingano z'atakoraga nk'umugabo hari igihe umuntu akubwira ko agukunze ukabyakira nawe ukishyira mu rukundo ariko bitamurimo cyangwa se njya numva hari amama avuga ngo hari igihe umudamu agera mu rugo akaba yakirengagiza inshingano ze bikaba byatuma umugabo nawe acika intege oya ntiwaba wenda urundi ruhande igihe nko mu rusyo n'ingasire nawe warageze mu rugo igihe amezi atatu ni make hakaba hari inshingano wirengagiza bikaba byatuma aba yaguca inyuma cyane kuri uwo mugore wa mbere tutarabana ndari ijambo namubwira ati kuko nabonaga nyine andushe ibintu byinshi buri umuntu wubatse bwa mbere agase urugo rukamucika abazi byinshi nabwe ati ibyo ntazashobora uzabinyigisha yego ibyo arabyumva kandi burya mugenda munamenyana umenya imico ya mugenzi we ubwo rero ko ukora namusanze usanze ari umuntu ugoranye kubana nawe kuko n'umugore we nabonaga byaramuteye nk'ikibazo umugore we yumvise ko tubana aza kuba hafi y'iwacu yari yaradivorishije n'uwo mudamu hanyuma mujya kubana byibuze yarabikubwiye ko ari umudivorise yego ndavuga ati hari igihe umuntu adivorise ariko bwa kabiri amahirwe akongera ya bikaba byiza ariko ko umugore we yaje kuba hafi y'aho dutuye nabonaga ibintu bihinduka cyane ngiye kuva mu rugo rero aho niho nagize imbaraga yabaye nk'aho ambwiye ko bitagishobotse nyine inkoni yambwiye ko anteguza ko ari bunkubite yego nibwo nahise mfata ivarisi ndataha nsanga mu rugo nyine nari nishyizemo ubwoba cyangwa ubwoba mbufite bahita mu rugo nsanga baranyakira neza ariko njye mfite ikibazo cyo guhungabana mvuga ati si bwacya bakankubita numvaga bazankubita bati twari gukubita he natandukanye nari mfite ine bibiri ibiro twarabanye mfite irindwi bibiri urumva ko nari narahazahariye waratakaje ibiro 30 hanyuma wa mudamu wa mbere aza guturana namwe nta ngaruka byakugezeho byibuze cyane ko yari nka mukeba wawe urumva undwanye n'intambara y'umugabo noneho ugiye guhangana niya muramukazi wawe uhanganye niya mukeba wawe aje hafi aho ngaho ese nta ngaruka byo byakugezeho cyangwa se we nta kintu kibigeza gukorera mukeba yashakaga ko duhura akabinyuza ku mugabo mugabo akavuga ati ntabwo bishoboka nubaho twatandukanye twiye guhura yaje kureba umwana we mu mezi nk'atandatu nabwo twahuye ari nk'impanuka arambwira ati numva nyine arabiganiriye mu byo twari kugana bo ati ahora mbaza ngo tuzazane ngo arashaka kuzareba iwanyu bo ati ntabwo byashoboka hanyuma se uwo mugabo hari amakuru ari ufite ko akiri intaci cyangwa se agihura n'uwo mudamu batandukanye bahuzwaga cyane umugore we bahuzaga cyane kubera umwana kubera umwana kandi ibyo nkumva nyine ni ngombwa nta kibazo ariko barahuraga nkabona yahindutse nkabona yahindutse kuko umugore wa mbere yigeze kumunteranyaho atananzi ikintu cyarambabaje ariko ibintu byose bibaho ngo kugira ngo twige aramuhamagara ati
kubona duda gukunze ati nuko muhahira nuko muzana umugati wa buri mu gitondo ndavuga ati ku mutima ndavuga ati yo ntaga ibyo byanzanye iyo jambo yimbwiye bwa mbere naho kana ntabizi ari muri mukazi wanjye abigizemo uruhare ngo nyine ibyo byose narwanye n'intambara mukeba yo kutabona famiye na muri mukazi wanjye bona sinzabishobora ndavuga ati ese byibuze ari ukuntu abagore mujya mugira amakenga cyangwa se mukavuga uti reka tujaganyure muri make kavuga uti reka ngira muri telefone nde mbade umuntu bakunda kuvuga nawe ndo kwa nso mama cyangwa papa mbe nashaka na nimero zaho byibuze ntago uwo mutima ajya guhugira ntago najyaga yumugira n'igihe najyaga mfata fone nkabona agize akabazo igihe kimwe yigeze kumwe ati nujya ubona abantu muri fone ntukambaze abari bo icyo gihe ahita ambwira iyo nyirayo ijambo avuga ati si ukambaze n'amafaranga mba ninjije mu rugo ndabyihora mbifata nk'ibintu bisanzwe biraha ariko yamara kurenga nkababara hanyuma wenda ari igihe umuntu agira igikomere ndetse nabonye ufite igikomere gikomeye cyane umeze nk'umuntu wahungabanye na kare nahoze mbikubwira nicyo gikomere twebwe tudashobora kubona byakugezeho ni ibibazo navuga ngo biteye ubwoba amezi atatu ugusubira mu rugo navuga ngo byari ibintu ibihe bibi ndetse wenda n'uyu munsi nibimeze neza n'ibihe bishaririye twebwe ni nk'ibihe bikomere ufite tutabonesha amaso kuko ushobora kubona no mu magenda nk'uko wenda nagera ko ikaba ati yumva musa neza gutya se ubu hari ikibazo afite nyamara imbere warashize oya umuntu amajije gusa nkaho bimvamo umva ntago nkibabaye cyane ariko imbaraga ndi kuzishyira cyane n'umwete no kumva ko ibyo nanyuzemo ntagomba kubitindamo ni ukuba ndi gushaka icyo nkora yego icyo bikangira bize cyane bize umva bize cyane ariko hanyuma kare wigize kumbwira uti hari aho bambazaga ikintu kubera gusa n'ufite ihungabana nkasubiza n'ibiterekeranye byo byaje kugenda bite kujya ngo uyasubiza nako gahinda gakabije cyangwa se no kwiyumvamo bya bintu umugabo ajyaga gukora byakomezaga byirepita bigaruka bumva yuko umuntu wese nyine ari bukugirire nabi ahangaha ho byagiye binyuza papa n'umuntu ukunda gusenga cyane na mama akagira gusabana cyane yego yajyaga agira abamama bazakanganiriza akavuga ati komera humura ibi bibaho niyo mutakomezanya ariko kuba ufite umwana wawe kuba ufite ubuzima ibi ni n'andi mahirwe bikwereka papa nawe akazana abantu basenga nyine nkumva ndakomeye kubyakira hari n'igihe nigeze gufata bibiliya n'igitabo nsa nkaho mbika mu ivarisi nkumva nta kintu na kimwe nkeneye kumva ariko imana igisanga abantu bayo ikabaha ijambo ikabahindurira mu mutima bya bindi bibwiraga ikasa nkaho irihanaguramo ariko kwibagirwa ntiwibagirwa ariko ikagira ibyigukiza ikintu rero cyagiye kinyiza ni ugusenga kumva amagambo meza pasita Mutesi buriya ndamukunda hari ijambo nigeze kumwumva ari ubwa mbere ntangiye kumwumva aravuga ngo aho ugejeje ukunda umuntu yego ni naho akugeza akwanga ijambo ryahise rituma nditekerezaho numva ni nk'igisubizo kuri njye gahongayire nawe arongera aravuga ati uranga izahabu ujya kuba zahabu yabanje guca mu ruganda numva ndavuga ati buri umuntu nubwo ageragezwa ariko aba azaba undi muntu aba ari igipimo aba ari aho agomba kunyura kugira ngo azakomeze abandi numva ari nk'isomo numva nyine isi n'abantu
byanyigisha icyo ngomba gukora. Hanyuma ufite umwana mwiza cyane mu bebe ushimishije pe. Nk'iyo utekereje ko hari igihe kimwe umugabo ndetse waguteye inda ari nawe wabyariye aho kugira ngo yishimire ko uyu munsi yabareba umwana mwiza nk'uriya akavuga ati no mama nubwo twatandukanye mbyari umwana mwiza ahubwo yagusonze ati no ndatwikuremo. Ese ubundi ntawongera nkakubaza wigize utekereza kuba wabikora koko? Oya. Yagiye gushaka nawe mfite fiyeri yo kumva nawe umugore hatwita nkabyara nkumva uko bimera. Ngira nari ndifite amatsiko cyane ntago ari impanuka ni ibintu nabanje gutekerezaho mbyiyumvamo. Biha n'imbaraga cyane. Yego. Iri kumureba se ubumva umeze gute noneho? Numva none wa mugabo yarakubwiye uti kuramo inda uyu munsi ukaba uri umwana mwiza nk'uriya. Numva nezerewe cyane. Imana izamfashe. Aho maje kumera nk'aho ndi gukira. Ntagitekereza ikintu cy'umugabo cyane. Imbaraga zanjye ndi kuzishyira mu gukora umwana wanjye. Nubwo narabona ubwo bushobozi. Ariko nzi ko nizeye ko Imana ishoboye byose. Nshaka ko umwana ayo ntizi azayiga. Yego. Niyo ntego mufiteho. Hanyuma hari igihe umukobwa ajya gushaka yishingiye. Yego. Umubyeyi akamubwira ati mwana wanjye iyo nzira ntago ari nziza. Kuki wizemo kwishingira byibuze mwagiye no mu murenge gusa muri babiri mugahamya isezerano. Urumva umezi atatu. Umubyeyi ntakintu yabikubwiyeho byibuze. Nta n'umuntu nabibwiye. Kuko numvaga nyine natangiye kuvuga ko nashatse maze nk'icyumweru. Yego. Komeza nyine kumva ko ngomba nabyakiriye ko nabaye umugore nkumva kubibwira abavandimwe n'inshuti. Numva nyine ndi fiyari byayo. Nyine natangiye kumva ko aho ninjiye ngomba kwegera Imana nkajya nsenga ikanshoboza ibyo ntazi n'umugabo imbwira nkabyumva. Hanyuma ni iyihe ngeso y'umugabo yakubabaje cyane muri ayo mezi atatu? Ni make cyane niyo ufite inshuti yawe amezi atatu butaramumenya ati si umuntu yanga iki akunda iki ariko burya nanone amezi atatu ubana n'umuntu mu nzu buri joro antekereza ko ni igihe nanone kitari gito cyane uba wamaze kumenya ati umuntu afite izi ngeso afite iyi mico bike nubwo umuntu ari mugari utapfa kumumenya wese. Yakundaga kumva ikintu cyitwa amabwire. Nabonaga ntazakihanganira. Amabwire ntago ari meza. N'umuntu washaka kuba atakwiyumvamo akaguteranya na mugenzi we akabyumva akaba wakwisanga mu rupfu cyangwa uri ikimuga. Kubera bya bintu bikamo umuntu uzi ko nawe abikunda kandi abyakira. Hanyuma tujya twumva ngo abara mu kazi bamwe na bamwe cyane ko reka mvuge ntago ari bose ngo kubana nabo akenshi biba imbarutso y'amakimbirane ku mugabo. Nkawe ibyo bintu wabiciyemo cyangwa se ngo se ufite experience y'urugo tubwire ubona ahanini kuba waratandukanye n'umugabo wawe intandaro ari mushiki we cyangwa se nta ruhare abifitemo wowe kubibona nkawe nk'umuntu wabanye namura mu kazi wawe mu nzu imwe murya bimwe munywa bimwe muviva ubuzima bwa buri munsi muri hamwe yabigizemo uruhare. Gute rero yakundaga kumubwira utwo tuntu twose tubera ambona umugabo ntiyicara avuga ati ibi bintu ndi kubona. Nagezeho nshaka kuba atuye umuntu ntago ndumva atari ngombwa gukomeza mbona naba nshatse kumuteranya na mushiki ndamwihorera ariko igihe cyarageze ntandukana nabo. Hanyuma wamaze igihe kingana gute mu cyumba wibana n'umugabo yibana? Amezi abiri. Ni ukuvuga ukwezi kumwe ni kwamaranye n'umutware wawe mu cyumba andi mezi abiri buri wese abukwe? Ko biteye ubwoba ahubwo naho urihangana pe wari warihanganye kuba wamara amezi abiri. Ndumva muri make njya nkunda kubazana iki kibazo nta byishimo wowe by'umugabo wigeze ugira kuva aho mwabaniye? Ntabyo. Hanyuma zanshoboze nibonera ubushobozi rero umwana wanjye. Yego. Hanyuma hari ikibazo ndibuze kwibaza umuntu uracyari mutoya ndetse navuga ngo hari abantu b'ukuri
ashobora kuza akanagukunda ndetse mukanabana mu mahoro cyangwa se nawe mugakundana mugakorana bwa bukwe bikaba ibintu byiza. Hari igihe umuntu aca muri ibi bintu bikomeye akavuga ati sinzongera gukunda. Wowe bifata gute icyo kintu ba bantu bagenda bagaheranwa n'agahinda yego n'igikomere umuntu abataribagirwa. Akavuga ati sinzongera gushaka abagabo bose ni bamwe nyamara tuzi ko ari n'abagabo beza mbese agahita abantu bose bavuga ko ari babi. Wowe bifata gute nkawe ufite experience mbi mu rugo? Buri kintu cyo gushaka ni icyitonderwa. Biba bisaba nk'uko biba byarabaye rukaducika cyangwa rukancika guhita wakira undi muntu mu buzima ntago ari imbaraga za hano hafi nta nubwo wahita ubitekereza. Ubu nkanjye ndabivuga nkanjye njye ubu imbaraga zanjye mfite cyangwa ibitekerezo mfite uyu munsi ndi gushaka aho nkura amafaranga nkiyitaho nkita no ku mwana wanjye. Ubwo rero ibindi icyo kika ntabwo ndumva biri kure nta n'ibiri hano hafi. Uyu Imana izagenda igukiza kandi njye nkunda kubibwira abantu benshi baza hano bakamu buhamya bakarira nkarira cyangwa se twese tukanara kuri iki kiganiro nkunda kuvuga ngo uriya muntu ntabwo yari inkweto yawe kandi nawe ntiwari inkweto ye ahubwo ari ukuntu bigira gutyo ugakubitana n'umuntu utari uwawe nyine bikakwigisha isomo bigatuma Imana yazana undi muntu mu buzima bwawe kugira ngo ibe yaguhindura amateka kugira ngo ibe yashyira ibyishimo mu maso hawe. Uyu munsi uri kurire ko ejo ushobora kuzahura n'umuntu muzima kandi wishimira kuba uno mu mama yarahuye n'icyo gikomere ndetse akakigukiza. Hanyuma ni ikihe kintu utajya wibagirwa ku mugabo wawe byibuze cyiza uvuga uti nubwo twabanye uyu mugabo ari umugabo untoteza ari umugabo utanyumva ari umugabo utanyizera ariko hari icyiza byibuze yasize mu buzima bwanjye cyangwa se hari icyiza njya mukumburaho? Akunda abana. Ego mana izamuhe n'ijuru niba iry'abana ribaho. Ndagira nkashyiraho vi. Urumva rero hari abantu bamubeshyeye ngo yashatse ko sinzi niba ari byo nyine byaje nyuma. Byaje nyuma tumaze gutandukana byaje nyuma icyo cyo rwose kubera nabuze uko duhura ngo ansabe imbabazi mu bwate ariko iki kintu gihora kingarukamo cyo gukuramo babara uzansaba imbabazi umbwire n'icyayi cyabiguteye uwo mwanya yarawumburiye. Hanyuma ugeze ku rugendo rwo kujya kubyara byibuze yaje aho ngaho yanteye inkunga. Aho yanteye inkunga ndamushimira. Ni ukuri nanjye ndamushimiye. Hanyuma nyuma yaho ese yakomeje gufasha umwana uyu munsi hari igihe umuntu amara kubyara ubuzima kasa naho uwo muntu wa mwana yamwibyaranye kandi koko hakabaye hari uruhande niwe watandukana n'umugabo rw'umubyeyi w'umugabo n'umubyeyi w'umugore hakaba hari icyo yigomwa kugira ngo uyu munsi umwana abone isukari abone igikoma ndetse n'umubyeyi we. Yego byibuze aragufasha kuri uyu munsi aba yabaye nk'umuntu uhagarika ubundi nirwanaho. Ujya ubona amahirwe byibuze yo kumuvugisha? Oya, yanshyize blacklist. Ubona byaratewe n'iki se ko nk'uko watubwiye uti yakundaga abana ariko uyu munsi uri blacklist kandi azi neza ko mufite umwana w'umukobwa mwiza cyane nkurije? Ntabwo nzi icyabimuteye kuko ntago ajya akunda umuntu kashaka ko yisobanura. Ntujye unageregereza ku zindi nimero ube wamuhamagara umva iyo nyine nk'ikibazo nk'iyo muhamagaye ni ukuvugana amagambo abere gahita mbaza turanshakira iki nakimubwira ubu ngo yihaye ikintu cyo kuvuga ngo ntayo mfite. Akenshi nkunda kumuhamagara nerekeza ku mwana we kuko hari ibyo mba mbona akeneye kandi nta bushobozi ndabona. Yego yabwira Imana ati Imana umpaye ubushobozi nkabona amafaranga nakwinda kongera kujya musaba ibintu byinshi. Birumvikana birababaje pe birababaje. Navuga ngo umwana akenera ibintu byinshi umumama ubayeho nta kazi nta kintu afite cyo kuba yaha umwana. Akenshi reka nkoresheje ijambo ashobora kwandavura kubera byibuze kugira ngo umwana we
abe yaramuka umwana we abe yabaho hanyuma nibaza kurikira iki kiganiro gira icyo umubwira cyangwa se icyo umwisabira nka wa muntu umwabyaranye wenda reka tuvuge ko Imana yashakaga gusigira urwibutso rw'umwana mwiza nkuriye nyine ndamushimira ko atigeze mu bushobozi bwe yaragerageje yego aho yagerageje rero niho nanjye nahereye nkora aka kanya nubwo ubushobozi ntarabona ariko muri duke yampaye nagerageje nyine kwirwanaho ngo ndebe ko nazamuka cyangwa ntasaba mu rugo hanyuma ni ikihe kintu umushinja rero kuva watandukana nawe haciyemo iminsi ukavuga uti nubwo twabanye watubwiye ibyo bindi byiza nanagushimiye cyane hari n'umuma mubaza kubwira uti nta cyiza namubonyeho nyamara hari igihe umuntu akosa ariko akaba afite n'ikintu cyiza byibuze niyo cyaba kimwe ariko gihari ni irihe kosa umushinja rikomeye kutanyumva nicyo ngicyo cyo gukuramo inda nanacyumva azansaba imbabazi kuko gihora kingarukamo niyo tutasubirana ariko tuzahura azansaba imbabazi niyo tutahura kuko guhura byo yashyizeho bariyeri zose zishoboka ako mama icyo kintu byo mama yasi cyaguteye igikomere cyane koko kandi koko birumvikana kuko mama uri no kuvuga uti basi byibuze no kuva kare azansaba imbabazi wumva nagusaba imbabazi biteguye kuba mubabarira yego hanyuma kubwiye uti naragiye njyahana ariko nabonye ari we muntu twagakwiye kubana akagaruka akaba yagusaba imbabazi zo gusubirana mukabana mu nzu wamwakira ntago mbyiseye ntago mbyiseye kwashyizeho bariyeri zose zishoboka sinzi aho byanyura reka niyo nawe niyo kereka niba ndi mu igeragezwa ntazi nanasobanukiwe ariko ntabwo mbizi hanyuma hari igihe umuntu abana n'umuntu nawe akavuga uti nanjye nubwo twabanye hari ibibi namukoreye wowe urishinja iki rero buriya ibintu byose ntabwo ariko umuntu yabivugira biba bihari ntabwo nanjye ndi umweri biba bihari ntabwo byose ariko umuntu yaza akabivugira hano yego ni ukuvuga ko biba bihari hari igihe umuntu agufatira mu ikosa ariko si uko nananiwe kubaka yanze kumpa imbabazi ndibuka mu mezi abiri namaze musaba imbabazi y'ikosa yambonyeho yarabyanze neza iryo kosa rero rishobora kuba ari ryo ryatumye byaba intandaro yo gusenyuka k'urugo rwawe oya ntabwo byari bikomeye kuko ntekereza ko wenda rishobora kuba ari ikosa wenda rikomeye benshi arashobora kubyumva nko kuba wamuciye inyuma ntabwo icyo kintu njye n'umutima wanjye ntabwo yego iryo kosa niryo ryatumye akwima imbabazi akifuza ko mwatandukana nyine nageragezaga uburyo nishakamo n'amakosa siko wagiye wihana wagira ukavuga ati se niba nanasita reka mbisaba imbabazi niba hari ibintu ntatunganyije hariya reka mbisaba imbabazi mbese ukamera nk'umuntu uri kwitoza ariko bikanga wagera mu gikoni ugasaba imbabazi wagera mu bisaro ugasaba imbabazi wagera mu cyumba ugasaba imbabazi bikanga kandi bajya bavuga ngo none izi perfect nta muntu wakora ibintu byose ijana ku ijana ubaho ku isi kereka uwo muntu ari intungane kandi tuzi ko nayo bwira icumi ya karindwi rero ntekereza ko ni ukunganirana icyo udashoboye nkakunganira icyo nashoboye ukanyunganira mu buzima bwa buri munsi niko byakagombye kuba byamera si byo hanyuma wa mudamu wa mbere we uramushinja iki wari mukeba wawe cyangwa se tuzi niba uyu munsi barasubiranye nta makuru twabikubashijeho nuko wenda nkimara kubana nawe mu bimenyetso nabonaga mu byo niboneshezaga amaso we yari afite hari ikintu cyo kunyiga ko nzabuze umwana w'uburenganzira kuri se ibyo byose wenda bikamubuza gutuza kuko umuntu ujya kuva akitarura akazi akavuyo akitarura n'iwabo hari icyo buriya aba yatekereje ariko ibyo byose nyine nabonaga nanjye naruvuyemo mbona ari ubuzima
ari urupfu ndi kwisangamo kuko hari igihe umugabo yigeze kuryama twaratandukanye aba mu cyumba kiwe nanjye mba mu cyanjye aza kurota niba ari inzozi simbizi ngabona na nayo niyahuye kandi koko yasanze ndi kugaragurika hari igihe umuntu akwicisha amagambo mabi cyangwa akakugerageza ukagenda ugaherana n'ibitekerezo na za ntambara umazemo iminsi ukaba wagendanira ko ni handi nasanze umuntu abavuga ngo yapfuye atarwaye urabi nawe yarwanye nabyo mu mutima bikamurusha imbaraga icyo gihe yahise abyuka araza arakomanga ahita ambwira ati nari ndose wiyahuye nawe ati byari bibaye kuko yasanze ndi ku namaze nk'iminota 30 niruhutse uvuga ati nanjye nari mbonye nyine ngiye kandi urupfu si rwiza urabona ubwo tubona abantu bapfa ariko ntabwo urupfu ari rwiza ntabwo urupfu ari rwiza pe yo kuko urabanza ukarwana n'uyu mubiri imana idufashe ni ukuri n'imana idufashe hanyuma dusa nk'abagana ku musozo w'ikiganiro iyi saha ese yarashatse uyu munsi wowe turabizi ko wasubiye mu rugo ese umutware wawe yaje gushaka undi mugore cyangwa se byaje kurangirira aho ngaho nawe asubira mu buzima bw'ubuseribateri aho ngaho ni amakuru mfite ariko ntabwo yashatse yaba yarashatse mba mbizi birababaje ariko navuga ngo ku mugani yari igihe umuntu abaca mu ishuri ry'igeragezwa imbere bikazaba ari byiza uyu munsi akarya kubisharira ejo akazarya kubiryohereye hanyuma hari abantu bagukurikiye iyi saha gira ikintu bisabira nibansengere kuko n'amasengesho ahembura umuntu yego mana ibyo iki kintu cyumva cyane kuko nkeneye no gukora kugira ngo umwana akure neza numvira mfite uyu munsi rero n'indi myaka iri imbere ni uko n'umwana wanjye yiga hari ubwo bushobozi sindabugeraho ariko nzabugeraho hari aho nteganya gukura ndi gukora cyane mbonye nka miliyoni ebyiri nibwo natangira gukora hanyuma hari umuntu udukurikiye uri kuvuga ati si n'umumama wamushaka cyangwa se n'uwabona 2000 burya navuga ngo nta mafaranga make abaho ku muntu uyibikuye ku mutima yagufasha kwihe nimero nimero yawe uyitangana nta kibazo 0 7 4 2 yego 4 5 5 0 2 ibaruye ku mazina yande kugira ngo yange wizera tonira wizera tonira hanyuma nirihe somo wakuye mu rushako impamvu ndi kuvuga mu rushako n'ubundi umuntu wamaze kubana n'umugabo akabyara n'ubundi aba yiswe umubyeyi ni irihe somo wakuyemo muri ubwo buzima bwose waciyemo cyangwa se n'iki kintu wigiyemo n'uyu munsi ashobora kuba hari abari kukureba abari kurira ari kubana mu cyumba cyenda n'abana be akaba umugabo nawe w'ubukwe cyangwa se umugabo yarahukanye njya numva nawe arahukana cyangwa se umugore n'uyu munsi yarahukanye ariko ibyo waciyemo navuga ngo ni isomo kuri benshi kandi ibyagukomeje nabyo wagiye ubitubwira harimo gusenga gusengerwa byinshi bitandukanye tubwire ni isomo ry'ubuzima wagiye ucamo wakuyemo isi n'abantu byagishije icyo ngomba gukora buriya hari igihe umuntu avuga ngo arakwanze ariko atakwanze buriya utiyanze ntawe ukwanga iyo wigira icyizere ntawe ukigutekereza buriya nabonye iyo umuntu yikunze ibintu byose birashoboka iyo umuntu yikunze akishakamo impano cyangwa akaba abona ayifite akayishyigikira afite ubushobozi arongera akaba mushya ni ukuri pe jya mvuga ngo love yourself wowe ubwawe ikunde n'ibikunda uzumva ko ibintu byose bishoboka hanyuma ni ukuri njye navuga ngo ni ubutwari ni ubutwari kandi nkunda kubwira abamama ngo gusohora ibikurimo cyangwa se ibikubabaje niko gukira kwa mbere kuko ndabyibuka hari igihe nigeze kwiyanganiye ahuza inzoga ari ubwa mbere nzi inyoye ndavuga ati aha hantu nimpatinda ndahagwa ngo nkweye izi nzoga ntabwo ari nyinshi natangiye kunywa turimusi
yagiye nanga kurya nsohoka mu nzu umugabana bampakato ngo ndwaye sida vuga ati urupfu rwaranyanze narushatse ndarubura ariko dushima Imana iduha abantu tubana nabo bazi kureba kure bakatuyobora mu nzira ikwiye iyi si ikeneye abantu bafite umumaro kandi n'igihugu nukuri dushime Imana iduha abayobozi beza n'abantu bakomeza abandi nukuri mama yasi ndi kuba yasi bakibaza ati se umwana we yitwa yasi sibyo wenda bakibaza ati iri zina ryavuye he niyo mpamvu nakoresheje izina ry'umubebe we nukuri ndagushimiye ni ubutwari ndetse kuba waraciye muri ibi bintu kugira ngo byibuze ubisohore ubivuge byigishe n'abandi bantu badukurikiye byigishe n'abantu bari mu rugo bahangayitse urumva waragerageje ariko n'ubundi birangira byanze navuga ngo nta kundi hanyuma ikibazo cya nyuma hari abantu bajya bavuga ngo njyewe sinaturugo rwanjye narupfira niyo umugabo yankubita niyo iki ugasanga hari n'uzuranye ibikomere ariko bibaye rimwe kabiri gatatu mbese ni ibintu bihora byirepeta umunsi ku wundi ugasanga uwo mubyeyi aravuga uti njyewe sinava mu rugo abo bantu babagira ihe nama ni ahandi usanga ashobora kuvamo amakimbirane umwe akaba yakica undi kubaka ni byiza no gusenya ni ikindi kintu kibi yego buri umuntu wanga kuva mu rugo aba afite ikintu kimwe kimurengera abazi ariko twe tutazi ntabwo gusenya ari byiza yego ntabwo gusenya ari byiza iyo usenya uba umeze nk'aho isi kugwiye kandi utihagaze ubona ibintu byinshi bikurembuza iyo utabaye maso ngo uhagararire mu nzira imwe uvuga ati naha mpagaze nihandi usanga ubuzima bwawe bugiye mu kaga ariko nabakomeza buriya gusenga buriya umuntu afite uwo baganira nawe amarangamutima yose ayashyira hanze akaruhuka Imana niduha inshuti z'umumaro ni ukuri pe ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima wakoze cyane igicumbi ntago ari hafi hano ntago ari muri Kigali ariko gukora urugendo ukaza hano kugira ngo utange ubuhamya bwawe bufashe umuntu wese ugukurikiye uri guca mu bikomeye ndetse navuga ngo mbikuye ku mutima wakoze cyane kandi ukomeze ubintwari ikindi kindi ujye wibuka usenga Imana uvuga ati ibi byose ndi gucamo mbabarira bizahinduke amateka yanjye ahinduke wakoze cyane Gasaro TV.